rize umuha amafaranga yiga amashuri araminuza ariko yabuze akazi nawe ashobora kubapfukamye kugira ngo ubashe kumuhesha akazi nyemerera ibi byifuzo nshyize imbere yawe bisubizwe nawe umwana w'umuntu wamutakira uyu munsi akaguha akazi nimugoro akagukuraho agavuga ngo waribeshye aba bavandimwe bari hano duhuye nabo bafite ibyifuzo ku mutima erega nta muntu wazi imbere yawe adatata mwuka mfite ukuntu nyobora n'umunyene unyemeza kujya ngenda ngasengera abantu nkabavuganira ntago ndi Yesu kuko Yesu niwe uzatuvuganira imbere y'Imana ariko Yesu na yabwiye Toma na Filipo arabwira ngo mbasigiye mwuka wera kandi vumbuye ubwo urabugiye kandi nuvamo mugani wa muririmbyi harabahagiyemo undi nawe ufite agahinda n'intima byo gusenga wikerereza noneho nuza kongera kubigarukamo ubonye n'undi nta nyungu bikuye mu rongero utangire kandi nibura nshobora kujya nkumva ati kuki utankorera ibyo ngumva kutari buze kurangira tutamenye ko agomba gutwita afite umugabo se afite umugabo none se wumva nasenye umuntu udafite umugabo ntago ubwo nguwo ni ukwanda nkamusabira umugabo nkabona gusengera gutwita aramufite ariko n'ubundi urumva nyine aba ari intambara ariko mfite amakuru ko haleluya haleluya turamuri twebwe mwami imana ngwino ukora imirimo n'ibitangaza ngwino uhindure byinshi ku buzima bwacu mwami yesu uwiteka we wumve gutaka kw'abagutakira wumve irembo ryera tv irembo ryera tv ya reka tubasuhuze shuti bakunzi b'irembo ryera tubifuriza umugisha w'imana tubifuriza ibihe byiza aho muherereye hose ni ukuvuga abantu bakunda gusenga bakunda gushima imana bakunda imana ubwacyo rero turagira ngo tubifurize ibihe byiza ni muri cya kiganiro tujya tugira cyitwa imboni y'umuhanuzi aho dusura abantu bari gusenga tukabasanga barimo binginga imana ni muri uyu mwanya rero turimo tuvuga ngo tugendagende turebe abantu aho bari gusenga imana abantu bavuga imana tugeze mu kibaya gikomeye cyiza cyane kirimo ibintu byinshi aho dusanze abantu umubyeyi ari gusenga ari kwinginga imana iki nicyo gihe rero cyo kugira ngo twumve imbaraga z'amasengesho imana ihindura ibintu hari abantu imana yahaye umutwaro ngo basengere abandi hari abantu imana yahaye umutwaro ngo basengere abandi hanyuma noneho bakinginga bakingingira abandi bakabagira turahageze rero aho bari gusenga kandi imana irakora igitangaza gikomeye turahamusanze reka tumuhe mikoro hanyuma atuyobore muri uyu mwanya wo gusenga dusengera ibyifuzo mwami yesu imana data wa twese imana mwuka wera imana irengera ibihe n'ukuri turi imbere yawe naje hano kugira ngo ugire ibintu utegeka ku buzima bwa buri muntu wese mwami imana ibyifuzo byanzanye aha kuri uyu musozi urengera abantu bose bagize igihugu cy'u rwanda abari mu mahanga abantu barwaye abarwaje abafite abantu bafunze barengana abantu bose ba mwami imana bakeneye kumva izina ryawe bakeneye kukwakira bakeneye kukubaha nyemerera ubumvire nyemerera ibyifuzo byanzanye kuri uyu musozi byo kurengera abanyarwanda n'abanyarwandakazi kurengera abantu bose mwami muri rusange ubagirire neza uri imana yacu bwite uri imana ifite impuhwe n'imbabazi uri imana irengera umuntu ugukeneye nyemerera mwami imana abantu bafite ibyifuzo bitandukanye ntabasha kurondora ariko nje kuri uyu musozi kugira ngo ubagirire neza
kugira ngo ubiteho, kugira ngo ubagarukire. Ndabizi neza kuri umutabazi wacu, ndabizi ko tugutakiye ujya wumva gutaka kwacu. Imana Data wa twese, Imana rurangiza rwa burundu, nyemera kuri uyu musozi w'iteka, abariho wumva gutaka kwanjye. Urengera abagabo, urengera abasore, urengera abakobwa. Dore iyi minsi yabaye mibi, n'iminsi igoye abagenzi, ariko ndakwinginze Yesu, kugira ngo umanukane ubutware bwawe, uze wumve gutaka kwanjye, wumve gutaka mwami kw'abantu bose bafite ibyifuzo bitandukanye. Mwami Mana, ubakire kandi ubagirire neza. Uwiteka nyir'ibihe, hari abafite ibyifuzo by'amafaranga uyabahe, hari abafite ibyifuzo by'uburwayi ubakize. Haleluya, haleluya. Ineza y'Imana nibomeho, urukundo rwawe nirumanuke kuri bo. Tope fodesta, nyemerera utabare, nyemerera ubarengere, nyemerera ububake. Imitima yari yarasenyutse, wongere ugire itorero rizima, kuko itorero rizima ni wowe Kristo. Uwiteka uture mu mitima yacu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tura muri twebwe mwami Imana, ngwino ukore imirimo n'ibitangaza, ngwino uhindure byinshi ku buzima bwacu. Mwami Yesu, Uwiteka we, wumve gutaka kw'abagutakira, wumve kuboroga kw'abari kuniha. Buri muntu wese agirirwe neza nawe, ahabwe imbaraga z'umwuka, udukure muri ibi bihe bya none abantu batinzemo, uduhe imbaraga zo kugukurikira, udushoboze mwami kubana nawe. Amen. Haleluya. Zoneta ya beko defai zidiko. Ye, ushoboye byose. Uri umurinzi w'abakwizera, uri umutabazi w'abababaye. Niyo mpamvu ninginze ijuru ry'amahoro rimanukire kuturengera, rimanukire gutabara. Nta kindi cyanzanye kuri uyu musozi, nazanywe no kwingingira bene Data bafite ibyifuzo bitandukanye. Nyemerera ube hafi yabo, nyemerera utegeke Kristo, ijambo ry'ubwenge ribabeho. Kandi mwami Imana, ubamera umugisha, bagirirwe neza n'Imana. Haleluya, haleluya. Gutabara kwawe kube kuri twebwe, kandi udushyigikire muri byose. Urakoze kujya wumva gusenga, urakoze kujya utabara udafite kirengera, urakoze kujya usubiza ibyifuzo by'ababuze ababarengera, urakoze kujya ubasha kurengera umuntu ntawamurengera. Wowe ukaza ukaba imbere ye ukamugirira neza, wowe ukaza imbere ye ugasohora mwami ugasobanura ibyari byamwihishe. Urakoze kuri umurengezi w'ubugingo, kandi uzaduha ubugingo kuko ari bwo buzamwami duharanira. Umubiri uzabora ariko ubugingo ni ubwawe. Urinda ubugingo kuruta ibindi bintu byose mwami Imana, kandi uduheshe amahoro y'umutima no kukwizera kube kuri twebwe. Ni mu izina ryawe ryera Yesu, amen. Amen. Yesu ashimwe cyane. Ahimbazwe. Umeze ute, umeze ute? Meze neza. Irembo ryera rirabasuye, risanze muri gusenga ku musozi. Mwe mwabitekereje mute kuza gusengera ahantu nk'aha? Biba bigoye kubona umuntu yabasha kujya ahantu ha wenyine, ariko niko ijambo cyangwa se umuririmbyi yavuze ngo Yesu aravuga mu nsanganyo atari abantu, dore imiruho yaturembeje. Kandi koko ntago wava mu rugo rwawe ngo ujye ku musozi nk'uyu nguyu, ngo ujye ku musozi nk'uyu nguyu udafite ikintu kikurembeje cyangwa se udafite ibyo ibyakuzanye. Igihe cyose burya umuntu ajya ahantu hatari abantu afite ikintu kimurembeje cyangwa se kimubangamiye. Yego. Ubangamiwe ni iki cyane muri iki gihe cya none? Abantu bafite ibyifuzo bigiye bitandukanye. Ushobora kubangamirwa n'ubuzima urimo, ushobora kubangamirwa n'abantu, umurimo w'Imana, ukuntu umuntu bari kuwutwara muri iki gihe cya none. Ibyo byose bigatuma waza imbere y'Imana kuganira n'Imana no kuyibwira agahinda kawe, kugira ngo ibashe kukuba hafi, kugira ikintu kugira ngo Imana igire ikintu ko ikora. Ubundi mu by'ukuri wenda nuko twahise tunagira, ubundi ninde dusanze mu masengesho? Amazina ye ninde? Amazina yanjye ni Uwamahoro Chantal. Umubyeyi w'abana batatu.
ushime imana uharanira kuzajya mu gihugu cyo mu ijuru ushaka ubugingo kurusha ibindi bintu byose ubwo imana iguhaye ubugingo ibindi kabikwema byabyawe kunezeza kuko hari umugaragu w'imana akabavuze ngo ibyinda ni ibyinda inda turayihana yo ibikeneye turi mu isi ariko ikiruta byose ni ubugingo kuko n'ubundi wakoreye isi ugakorera umubiri ukawunezeza ukabura ubugingo n'ubundi ntacyo waba warakoze ntacyo waba warakoze kuko n'ubundi n'uwibakorera umubiri Icyo gisubizo ko gikaze none umubiri tureke kuwukorera twigire mu ijoro gusa oya nyine ibya Kayisari nabyo tugomba kubiha Kayisari gakora kuko ni ngombwa ngo n'umubiri wakire kuko n'ubundi umubiri utakiriye gukoresha ibyaha ariko cyane cyane ugomba kubaha Imana kurusha ibindi bintu byose ugaharanira ubugingo kuko n'ubundi tuzabibiraga ngo ubukire n'icyuba n'ubugingo ibyo bizabanza ariko ubugingo buzaheruka niyo mpamvu tugomba gusenga cyane impamvu baherukije ubugingo ni uko ari bwo ari cyo kintu gikomeye tuzahagaraho kizabasha kudukiza none ibintu bijyanye no gusenga wabitangiye ryari ibintu bijyanye no gusenga nabitangiye mfite imyaka cumi n'ibiri ndumva ari nko muri bibiri na gatanu na gatandatu bibiri na gatanu ufite imyaka cumi n'ibiri ndumva ari hafi wari ukiri umwana hafi icumi ndetse ahubwo ndumva nari muto ariko nzi gusenga nigiye ku birenge by'abambanjirije ba mama wanjye nakuze nsanga basenga nkura numva bavuga mwami Yesu nkabona bagiye kwiyiriza ubirije ubusa ntangiye kwiga nanjye kwiyiriza ubusa barankumva umuntu arambwira ati Imana ivuze uko nkavuga ati burya Imana nkagira amatsiko kumenya ukuntu Imana ivuga ariko narabibonye cyangwa se ndabizi urabizi ni iki cyatumye rero mu buzima bwawe uhitamo uyu murimo wo gusenga no gusengera abantu wabihitiyemo iki kuki utahisemo izindi mpano zikorera mu rusengero ariko ugahitamo kuba mu gusengera abantu impamvu ya mbere yatumye aricyo kintu mpitamo muri iki gihe cya none abantu bafite impano zigiye zitandukanye yego nibyo ariko ngiye narebye nsanga hari abantu bagenda barengana bakaba barengana ariko batazi no kwisengera mpitamo kuvuga ati rero njyewe umwuka mfite ukuntu nyobora unyemeza kujya ngenda ngasengera abantu nkabavuganira ntabwo ndi Yesu kuko Yesu niwe uzatuvuganira imbere y'Imana ariko Yesu yabwiye Toma na Filipo arabwira ngo mbasigiye mwuka wera kandi mwuka wera namwe muzawubwira abandi muri Yohana cumi na kane ndumva iryo jambo ariho riri rero nanjye muri icyo cyiciro cya Toma ndumva ariho mpagaze nona ni ukuvuga ngo hari byinshi mbona nakagombye kubanza kujya kubaza kuko ubundi impamvu yatubwiye ngo umusangano atari abantu ni uko abagazi ko nujyayo hari ibintu byinshi ubashe kuvugana nayo nayo ikabasha kubyumva cyane kuko nta rundi rusaku ruzaba rukuri imbere nanjye rero mwuka wera nari mfite icyo gihe numvaga ari unjyana ahantu kuba navuga ati pasiteri runaka ndiwumva nkeneye kumusengera Imana ikamwongerera amavuta agakomeza kuzamuka imbere y'Imana cyangwa se yaba ari ibintu yavuze nkavuga ati uyu muntu ari baratana mana mfasha umuha imbaraga zo gukora uyu murimo bigatuma ubwo hano waje kuri uyu musozi muri iki kibaya gikomeye cyane gutya uje gusengera pasiteri nibyo byifuzo ufite muri iyi minsi abantu ntabwo bagikora umurimo w'imana kubw'umuhamagaro bari gukora umurimo w'imana kubwa bizinesi rero njyewe mbibonye birambabaza rero kenshi nza mu gihuru ndi gusengera ibintu bitatu abantu barenganye cyane cyane b'inzirakarengane mu bintu byo kuba hari abantu bagiye bafungwa barengana cyane n'abandi bantu baba barwaye bafite uburwayi bukomeye abayivuje bikanga n'ikintu cyo gusenya umurimo w'imana imana iza n'abanyamuhamagaro hari ukuntu buriya imana ishobora kwihinduriza kuko mu bumana bwayo nta muntu uzayisimbura banumva ngere ko ubwange hatabaho abantu basenga ku bw'itegeko cyangwa se ku bwa bizinesi ahubwo imana igomba gushyira abantu b'umuhamagaro bazi gusenga icyo ari cyo bazi n'icyo bakorera icyo ari cyo rero bikantera umwete cyangwa se umuhate wo kumva naza imbere y'imana ngasenga nkababaza nka nyine nkingingira umurimo w'imana nkingingira abantu barwaye kandi ndabizi ko imana izabakiza kandi igihe ugeze usenga ubona ko bikoreka birakoreka cyane hari umumama ndamushimira cyane imana imuhe umugisha ubu ari muri amerika twasenganye umugabo yari yamusize mu rugo afite akana nyine gato
ari igendera aramusiga ndamubwira ati numva ashaka kujya kwinyingira imana nkunda kujya kuyireba hano hantu mu bihuru kuko na Yesu niho aza kutwitangira yabanje kujya kuba yigeze ajya mu rusengero ahubwo arabanje ajya mu gihuru amara yira minsi yose 40 n'amajoro kwavuga ati ndashaka kumpa imbaraga ziruta izo mfite kuko niwe nyiri ububasha nangiye ikintu kinkomeranye numva aha hantu niho njya nkuri niho nkuri umwambaro niho nkuri amafaranga yo kwishyura inzu niho nkuri ibiryo urumva ko hano hantu iyo nahageze mba nzi neza ko nibura 60% hari ikintu kiri buze kuvamo niyo mpamvu rero kenshi nzahanga none kucyo gusenga mu by'ukuri iyo abantu baguhaye ibyifuzo se kubasengera baguca baca amafaranga oya nakubwiye ngo hari abantu ba business n'abanyamuhamagaro ndi umunyamuhamagaro ubu uri umuntu wahamagawe n'Imana gusengera abantu kandi iyo umuntu aguhamagaye byose aguhamagaye uritaba ngo nanjye urasengera nta kibazo kuko umunyamahamagaro ntahakana ntasiba ukuvuga ngo niyo yaba ari mu isoko bakamwa ati va mu isoko ugende uve hano nibura ugi rwamagana uhita uvamo ukajya gusenga ukagenda ukajyayo ubu uwazana nk'abadayimoni nako wazana nk'abantu barwaye abadayimoni babasazi bari ku mapingu baziritse bakabazana imbere yawe ntabwo wagira ubwoba kwiruka ukavuga ati reka ati ntabwo ari imana yampamagariye ntabwo njya nk'inyuma dayimoni kuko narabatuwe abo ngabo ahubwo ndabahorana nibo bahora imbere yanjye cyane kandi bagakira hari nabo nzakuzanira ari bo ubikeneye nasengeye yari umusazi burundu hari ukuntu bajya bavangwa ntabwo ngo ikuzimu habaho ariko habaho uwo yajyagayo n'igikweto yagenderagaho hari ukuntu ubu yajyaga bitubwira nyine akatuba ati ngiye ushaka kujyayo ngenda gutya akaduha ubuhamya amaze gukira rero ntago ngewe ntinya amabuye cyangwa se amacupa ahubwo ntinyiye ampamagaye iramutitaje ngo insange muri wa mwanya nicyo kintu cyambangamira ariko burya umusazi wese iyo ageze imbere y'umuntu uri kumwe n'imana aratuza ubwo rero urumva ko mu by'ukuri rwose urasenga kabisa kandi Imana ikora imirimo ukabona ko hari cyane Imana ikora imirimo no muri uku kwezi kwa gutambutse kwa kabiri hari umupapa wari wararwaye iyo ndwara wari uvuze abantu bose mama we akambwira ati nta muntu w'umugore ujya umuvugisha cyangwa se ujya uhagarara imbere ye ariko ndashimira yera yarakize papa Claude Imana imuha umugisha n'umuvugabutumwa wuzuye kandi yari amaze imyaka 7 arwaye iyo ndwara ariko ubu ni muzima nari ndamushimira yakomeje kubana n'Imana cyane yego imirimo yo muri iki gihuru ndayibona ndayibona nshobora kuvuga ati uyu muntu afite umubabaro mwinshi arakeneye amafaranga nkaza nk'inginga Imana nkayibwira ati uyu muntu kugira ngo bamusohore mu nzu iyi nzu bayigurishe kandi uzi ko afite umuryango wambabariye ko amafaranga uyafite akayabona urumva ko Imana yacu irashoboye ni ukuvuga uzana ibyifuzo by'abantu ukabizana imbere y'Imana kandi nange iyo nsengeye abandi nange ibyanjye bizamo kuko mba namaze kwitangira umuntu abati uyu muntu afite ikibazo reka ngende imbere y'Imana muvuganire mvugira Imana ikibazo afite birashobora ko umuntu ari igihe atabashoboye kujya kwivuganira kugira ngo abashe kuba yaza muri iki gihuru akaba ari umuntu wo kujya mu rusenge umuziki wazamo akabyina agataha ariko agatahana cya kibazo cy'agisohoye wa musonga afite akawugumya akawutahana ugasanga wagiye imbere y'Imana ufite ikibazo cy'uko umugabo wawe yagiye ariko ushaka akagaruka n'ubundi kikonya kikaba cyakenye ariko iyo uje imbere y'Imana nta kindi kintu uzanye ubundi bisangwa niba nzanye ibyifuzo bitatu n'ibitatu nta kindi ndasenga nsenge kugeza igihe ndibuze kumvira ijwi rye nibura rimanukiye numva arimbwira ngo numvise oya gusenga ko gukora imirimo ikomeye kandi gukora ibintu byinshi ku bantu bose babishyize imbere babibamo neza gusenga gukora imirimo gufasha n'umuntu kumara n'umubabaro bimara n'umubabaro yego ubu se mu by'ukuri ni ibihe byifuzo wazanye imbere y'Imana keretse niba ari ibanga ariko hari abantu bagutumye kubasengera ku musozi ntabwo ari ibanga kuko mpamvu atari ibanga ndimo ndasengera umumama amaze imyaka 9 ataratwita ariko iki cyifuzo ndagifite kandi nzi neza ko uyu mwaka utari buze kurangira tutamenye ko agomba gutwita
afite umugabo se afite umugabo no ese umva nasenye umuntu udafite umugabo ntago na ubwo wa ngubu no kwanda nkamusabira umugabo nkabona gusengera gutwita aramufite ariko nubundi urumva nyina bari intambara ariko mfite amakuru ko mu gihe gitoya agomba kuzaba twite icyo ni kifuzo kimwe nari mfite n'ikindi kifuzo cyumu mama nawe basohoye mu nzu maze ameza ne arara hanze kandi kurara hanze ndabizi eh naba akugahuna gaciyemo murange gato urumva iyo wafunzwe iyo mwene safunzwe umenye umubabara sanzemo eh nange niyo mpamvu mfite iryo shyaka ryo kugira ngo uyu mubyeyi imana imuha amafaranga kuko yonze kubanya afite nari kuyamuha akajya mu nzu rero ntayo mfite ariko iyo mpamagarira yafite eh ndabizi neza kare bo bikemure gatatu no gusengera abantu imana ikabakura mu bata bwa satani bagahabwa ubugingo kuko iyi si turimo ni iy'ibyishimo by'umubiri ariko ni isi y'umubabaro bw'ubugingo ubwo rero ndi gusanga ngo buri muntu wese cyangwa se umuntu imana igishyizeho amaboko imubashishe ku bugingo afite imana ikomeze kumurindira ubugingo oya uko niko kuri ko niko kuri ni na ngombwa ko imana igomeza kurinda ubugingo bwabufite kandi imana ikakomeza igakora imirimo ese iyi imana itabikoze ntiwivumbura oya nta muntu ujya wivumbura imbere y'imana izina ry'imana ntabwo rijya rihinduka yitwa imana nishobora byose ntawe iri hejuru nta n'uyiri bivuge ngo wewe n'ubundi niba uramutse wivumbuye ubwo uraba ugiye kandi nuvamo umugani wa muririmbyi haraba hagiyemo undi nawe ufite agahinda n'intima byo gusenga wikerereza noneho nuza kongera kubigarukamo ubonye n'ubundi nta nyungu bikuye mu rongera utangire kandi nibura nshobora kujya nkubwira ati kuki utankorera ibyo ngusaba kandi waravuze ngo dusabe tuzahabwa dukomange tuzakingurirwa niba umutima wanjye wejejwe imbere yawe niki gituma utampa ibyo ngusaba mbwira ikintu naba narakoze kibi nkihana ariko ubashe kumpa ibyo ngusaba ntago rero kwivumbura imbere y'imana byo bigaragaza ko ari bwiribuze kumva ahubwo uba wisubije inyuma rongera ntabwo gusubiza mwe wari uhagaze kuko haba hari undi wamaze kuhakandagira ahubwo wowe usubira gutangira inyuma ya barindwi bari inyuma yawe yego umuririmbyi yaravuze ngo nuva mu murongo harinjiramo undi mu mwanya wawe kuvuga ngo ubundi inyuma yawe haba hari umuntu ugukurikiye niba wenda ngewe ndi gusenga ngo imana inkure muri kimironko wenda injyane mu mujyi ni ukuvuga ngo inyuma yanjye nawe hari undi gushaka kujya kimironko none se niba wowe ubwo uvuye muri kimironko utaragera mu mujyi wawe ndahita yigendera muri kimironko kuko niho ashaka kwigendera ubwo nyuma ya kimironko hari undi muntu uri i Remera ubwo urumva wowe urimo rero urasubira gutangira hamwe wawe undi yatangiriye ushaka kugera kimironko ibyiza ni ukuguma mu mwanya wawe ugomba kuguma mu murongo wawe niba ari n'ikintu kibi cyabayeho birashobora ko ushobora gusengera amafaranga ahubwo ugakena gukora mu murongo ahubwo nibwo uhita uvuga ati uyu ni satani uje kuntega kugira ngo angaragarise ko utari kunyumva ariko nzi neza ko utajya wibeshya uzangarukaho imana ikagomeza ikaba imana ikagomeza ikaba imana ikaba hafi yawe kandi rero turabashimiye cyane ko mukomeje kuba mu gusenga reka wenda natwe mudusengera munasengera n'ibyifuzo by'abandi tubaha uwo mwanya mukomeze mwinginga imana muningingire n'abakure n'abahafi n'abantu bose bafite intimba bababaye bananiwe bibaza igikurikira ikindi bibaza uko ejo bazaba bameze ariko amasengesho dusenga arakora kandi amasengesho agira imbaraga kurenza ibindi bintu byose agira umumaro dusenganye umwete iyo dusenganye umwete yasenze ukiranuka ugasenga wizeye ugasenga ufite umwete imana nayo irakumva amen reka rero tubaha uwo mwanya mudusengere mukomeze musenge hanyuma yesu abahezagire ndabashimiye cyane mwiga mu nsanze muri iki kibaya imana ibanze ibampere umugisha hari ukuntu umuntu aba afite amakuru akavuga ati genda turaza guhura ubu nayo turahuye bivuga ngo guhura n'imana si uko hari ikindi kintu kiba cyaje ibi ni ibimenyetso bitwereka ko ejo hacu ari heza ubwo naho umubiri twavuze hamwe twavugaga kareho umubiri rero mbanje kwihanganisha abantu bose bababaye waba urwaye indwara ukabona byaranze nta kintu kinanira imana waba ubona ubuzima bwawe buhagaze nabi kuryama ari ibibazo kurya ari ibibazo ndakumenyesha ngo uwo twizeye ni umwami rero ndabanza kuvuga ngo nimukomere waba utarabyaye yesu afite abana
hari n'ababajugunya Imana ikomeza kwitwa Imana rero utaramubona ndagukomeza nkubwira ngo uyu munsi nawe Imana ikuremera umwana haleluya uyu munsi nawe Imana ikuremera amafaranga Imana ikuremera ibyishimo ushobora kuba ufite urugo ariko n'ubundi ukaryama ariko ntusinzire ukajya ubara amabati abandi basinziriye cyangwa se ukaza ubara amajoro n'amasaha ukuntu buri buze kugenda ndakumenyesha ko Imana ijya yubaka ingo zikongera zigakomera ngo zikaruta n'ibya mbere kuko niko muri ibyo yavuze ngo igiti cyatemwe iyo gishibutse kizamukana amashami meza ngaruta aya mbere rero nawe rwose pfukama ahantu uri dusenga n'Imana mubabaro wawe uturi Imana dufatanye gusenga ndabizi neza ko Imana iri buze kukumva kandi irakugerera neza hanyuma uwashaka ko mumusengera by'umwihariko atari ubungubu wenda kuri televiziyo yababonate ubwo byasaba gutanga nimero yanjye ya telefone kugira ngo yabasha kumpamagaraho tugasengana Imana uraboneka amasaha yose se amasaha yose ndaboneka kuko umurimo wanjye n'akazi naka mbese mu muhamagaro wanjye mbese biyo ndi bize ubwo mba mfite undi muntu ndi gusenya ntagukuraho mera nka wabone nyine iyo yatsindiye igihembo kuri Tigo agumya nyine ari hafi kujya nimba muhamagara aze kwita nawe naguva ku murongo uragumyuka gumyuka gategereza bivuge ngo ushobora kusanga ndi bize hari undi muntu ndi kwitaho ntiwucike intege ukomeze nawe urindire Imana iduhana umugisha ngabahe nimero yawe nimero yanjye ni 078 38 35 706 078 38 35 706 iyo niyo nimero yanjye Imana iduhane umugisha ngakomeza usenge gusenga Imana dusengera ibyifuzo navuze ngo icyifuzo ufite cyaba cy'uburwayi cyaba cy'inzara cyaba cyo kuba hanze cyaba cy'urugo rubi cyaba cyo kutafite umugabo uri umukobwa ukeneye kugira umugabo ibyawe bihora bipfa buri gihe pfukama ahantu pfukamye uraza kuhakora igisubizo cyawe Mana data wa twese Imana rurangiza rwa burundu Imana iri hejuru y'izindi mbaraga zose twari tuvuze ngo tuje imbere yawe kugira ngo abantu bafite ibyifuzo bitandukanye bagirirwe neza nawe ndakwinginze nyaguhora ku ngoma hari abakobwa bakeneye kurongorwa bakeneye abagabo basenze amasengesho biyongeza andi biyongeza andi ariko biranga satana akomeza kubatega ariko nyiribihe nzi neza ko iyo umuntu akuje imbere nta kintu na kimwe kimutandukanya nawe yavuze urumva haleluya Neto eda ya bini foresta kota ya gone wini. Hari ababyeyi bubatse ingo ariko iyo bazirebye babona ziri kumanegeka. Kandi nzi neza ko ujya wubaka urugo rw'umukiranutsi rugakomera. Iyo uru rugo rw'umukiranutsi rukomeye niyaciye kuri mugenzi we nawe aramukomeza. Urwo rugo ngera rukomeze rubu rw'umukiranutsi rukomere. Hari abagabo nabo bananiwe nabo ntago baretswe kuko nabo bajya bahura n'icyo gihanda. Nabo bahereze gukomera mu mitima kandi ububakire ubake ingo zikomere nakubwiye ngo hari abantu muri iki gihe bari gusenga ariko bashaka indamu z'umubiri bagaruza ubugwa neza ubereke ko umurimo wawe ari ukukwizera no kukubaha hari abantu bifuza amafaranga barayashatse kandi nibwo butunzi bw'isi udafite amafaranga ntiwaryama mu nzu y'abandi udafite amafaranga ntago warya udafite amafaranga hari business utabasha gushinga ngo byemere ariko ni inginzi yera y'amahoro ifite amafaranga ikagira inzu ikagira amahoro igatanga mwami akazi girira neza hari umuntu umaze igihe yarize umuha amafaranga yiga amashuri araminuza ariko yabuze akazi nawe ashobora kuba apfukamye kugira ngo ubashe kumuhesha akazi nyemerera ibi byifuzo nshyize imbere yawe bisubizwe nawe umwana w'umuntu wamutakira uyu munsi akaguha akazi nimugoro akagukuraho agavuga ngo waribeshye aba bavandimwe bari hano duhuye nabo bafite ibyifuzo ku mutima erega nta muntu wazi imbere yawe atababaye nta muntu utakatababaye
nyemerera Kristo nyiribihimana nyemerera mukunzi mwiza nyemerera imbabazi n'urukundo bibe kuri twebwe ongera utubabarira ibyaha n'ibicumuro twakoze kera utugarurira ubugwaneza kugira ngo ibyifuzo byacu bize kugera imbere yawe zetara beko haiwe nene taya bini fode uri umukunzi w'ibihe uri imbaraga z'ubugingo uri amahoro yacu tubona byakomeye tukagubwa neza haleluya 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 ngwino umanukire kugira ngo urengere umuntu wese upfukamye arimo aratabaza arimo arasaba nyemerera Kristo ndabizi ko wowe iyo utanze nta ngaruka ijya ibaho ntabwo ujye uhindukira ngo ucyurire abo wahaye kandi nta n'ubwo ubaza amoko kugira ngo utabare umuntu uzira igihe note enesta la bini fode ko etayi dokiti sita ayiwe no bini fode sita la bini wiko edakoze ni wowe mukunzi mwiza ni wowe warengeye Yobu byakomeye igihe yarebaga akabona n'umugore yashatse atangira kumwa ngo nagutuke ariko ntibyakubujije gukora mu bumana bwawe waramanutse umusubiza ngo ibirenge ibyo yari afite hari igihe umuntu agenda areba akabona yahombye agakora bikanga ariko ufite ubushobozi n'ubutware ibyo ni ibyifuzo biri ku mutima wanjye rengera buri muntu wese ufite umubabaro ku mutima rengera umuntu wese ufite icyifuzo kimugoye hayiwe Kristo Kristo uri Imana yacu uri Imana ikora bikaba wategeka bigakomera tegeka uyu munsi buri muntu wese arengerwe hari umuntu umaze igihe yarashatse ariko ntiyabyara nyemerera utange umwana kuko natwe waduhaye abana hari abantu benshi bagiye banababona batarayi banabikeneye ariko nzi neza ko umuntu ukwizera atazakorwa n'isoni zoneta labini we abantu baba batarigeze batwita batazi ukuntu igiseke ryana baha abana tanga abana mu buryo butandukanye bahereza b'umwuka n'ab'umubiri kugira ngo babashe gukora bashize enebo zote eta ya biko lesta igini fo de kuwa kandi n'ukuri ndabizi kubikora ijwi ryawe ryiza rimanukire kuri buri muntu wese haleluya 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 mana rengera abadafite kirengera manukira gutabara impande zose mu bihugu bitandukanye nta muntu n'umwe ushobora mwami kubura ikintu kimubangamira ariko nzi neza ko iyo umanutse uramanuka iyo utabaye uratabara iyo uvuze ntawe ukuvuguruza mwami iyo urambuye ukuboko ntawaguhina iyo ukinguye umuryango umuntu arinjira ngaho kingura imiryango y'ababuze kirengera tokinista labini ushimwe ko ushimwe ko ujya wumva gusenga ko bakwizera ushimwe ko wumvishe gusenga kwanjye kubarenganye ushimwe ko wumvishe gusenga ku badafite hepfo no haruguru ushimwe ko wumvishe gusenga ku batagira akazi ukabaha akazi ushimwe ushimwe kumanukiye guhemba abakoze imirimo myiza kandi ni ukuri ndabizi neza ko utazadukoza isoni urakoze kuri umurengezi w'ubugingo urakoze kuje gutabara urakoze kuje kurengera urakoze kuje gutanga abana beza urakoze kuje kubaka ingo zari ziri kujegajega urakoze ko urebye imitima y'abantu yari ikomeretse urakoze ko ukijije abantu bari baraheze mu buriri aleluya ni wowe bwugamo bwacu rero komeza utwugamisha